cyambere igiye guterwa na Musanze umusamba ape pamberezera amazi kujya mu isamu penalty abazamu babiri bagiye kubanza kugana no musifuzi dushime imana yerike abamabwiriza Zero se corre chinesa, mesa na mão, né? Ah, para de chinesa. Jipe, ia a pernilha quando você na penalti. Quitona, quitona, ale, baka. A Diego Terranie, Mohawi, na yoga. Gada fata baro, ara idunda, ravati baro, a mundi, o câmbio, a mesa. Ariko baka, zigutera penalti. Eu não vou ir na penalti. Quitona, ale, baka. Fatabaro araiduna araitereka yagararaho kumoso ye ni mubi cyane aritona ritakuma abwira gadi gada ritakuma ryo ndani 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 suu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 
ale bakamu kubitira bita ouverture penalty amere a peri chanyoye chimpi chanyoye musanze capitaine niji nama Patrick obita mbogamizi akabare ujewe na woku watiri mbogamizi hatari niji nama Patrick haveri ya riri penalty bushize niji garagazi aravuga tingewe muzi abugarazi ha garagaze niji nama Patrick mbogamizi arita kumareka turebara yejero nani suindani mbogamizi Patrick aitera kumuza kabisa uvati omozama kuyumoso aitera mburyo hirya muri file obita bizimana yanik aka ifini moko aje gutera penalty akabiri ape muhawe nayo gada akabari kudunda umupira akaba yafashe yo wundi kiri aho wundi kiri avuga ati nkundira nkundira aho ati nkundira ndamukegereza yayiteretse arayiterekana na cyane arimo arashaka inkondo awuterekana na cyane obita bizimana yanik kaguruke kiburyo hoteli namwe eshatu atansiyo bizimana yanik arayegero nani superstar genio bizimana yanik penalty akabiri ya peri injira muhano Zaper kuri mwa musanze ya kabiri ya musanze kabije guterwa na Salomon Felicien na Felicien ibyo eh urunzi za Felicien ndize muri espoir no muri leo mwana virusis akaba yayi mwana virusis pavera fashe kuri file fashe file juro amure bavuga ati sha abati no mu defenseur ngiye kuyarura attention Felicien ase hafu na yusha ajya kuri Felicien tanga pass akaba agurishije ikipe kapiteni niji nama itamubwira ati gardiani we ducungeho rero n'abagiri ufata aho dutabare anabwira ati defanseri timbi nkino ya kayeremedi mapendus cup atanze pasi penalty ebyiri zimaze guterwa peri yazitsinze musanze yushijemo imwe penalty ya gatatu ya peri kuri kapiteni niyo mugabo Claude areta kuma kumoso yari ya ishizemo koza mo penalty aragenda ayinyabikamo ngo ngo ati ngo swindani aperi penalty eshatu musanze imwe reta bajya gutera gatatu ya musanze retabo mataba arayiterekana cyane avenzira ramwitegereza
Reta barita kuma reta ba magwahed. Reta baramukanga baramukanga. Nani? Yari Nani? Bazamzila. Yari aikuriche. Ari kumupiru na musiga wakato chana kwa rumuja mundi mkiza Reta baishiza kuri poto, yei kuwa kuri poto Kabisa penalti chiza kure kure Ari kumuzamu ya rira mpishiza kure Eshatu kure mjiri Eshatu kure mjiri Mwisha wa rafinda shiriberi api Ijina wa Patrick Abgira Abgira mawena yu gada tinawe Ati mujijishe njini Nawe jine shukora Humgele kinguni Turagute jine Anawamu ati mjina mjina mnizamu mjina Aitere se barafinda baya haya bagoshesha abanya abanya moso barakanya gusa barafinda no munye ndyo we nakibazo barafinda subira inyuma ari tonda neza cyane barafinda barafinda no penalty na taitere ari shot remere cha kuvamo ai shot indare agara neza cyane ari takuma atansio gadi gadi rekura kwa ngamutera kwa hagati ka penalty amugush amurashi shot na ritera hagati Aramutwitse kabisa eh shoti kana mutera hagati hanu musa enye kurebyire aperi sigaje penalty mwigaita enye kurebyire yijya kuri final kwizera trezor na no mudefanseri witwa noze ferse no mudefanseri niyo ipavera ikora mapenalty ya final ya irana enye kurebyire bafana batikuremo arayitereka kwizera trezor ako naona pavera sere kuri penalty mana nabanza gafata kuri file hejuru akakureba Ako ko observa aka akabyina mwizama kagukanga trezor munye musore ariko mufata decision reba reba ay kuyemo go e piara ay kura mo pavenzira Trezor na ultra versie para zirata aper qui final aperi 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 e piara e piara e pi e pi e pi e pi e pi e piara e kabigeze qui finale a Heroscope cyangwa igikombe cy'ubutwari abakinyi bose bakaba bari guferisa umuza pa verzira ufashe penalty ebyiri murenge zitewe na musanze mujya Since enye zayo zose abafana ba peri bakaba barimo kwishimana nawe krere nawe agiye gufata amashusho akuza gushyira ku mbuga nkoranyambaga za APR aperi congratulation aperi felicitation aperi nimwishime ikipe yanyu bafana ikabigeze kuri finale y'igikombe cy'ubutwari 2024 ubwo mukanya gatoya tutageza kumenya ngo hagati ya Rayo na Police n'indura ni ikipe ngo bazigihugu iyo mukanagera mu kibuga abareye baramagara n'ibisangayo babwira afane grebe za operati moza mu manuro bipanze bitambaro natwe twimanaje bitambaro urano komeza cyane kabisa aperiye kuri final hanyuma Obga magambari wa abareyo na police. Mwache mkudisha saa kumina mjini kurea jeru wanda Wakoza chane Regan Wakoza chane mkumukanya njena karukana na rugangura Mwache mkumukanya na rugangura na wejambo Agatia reyo